nkuko mubireba rero twari turi aho abana bategerereje kuza kujya mu marushanwa yabo nkuko bisanzwe ari amarushanwa yo kuririmba amarushanwa yo gucuranga ndetse n'amarushanwa yo kubwiriza ni mu kanya gato ya rero ariko tujye kuganira n'abana kugira ngo batubwire uko biteguye ndetse n'imyifato yabo muri ibi bihe mu gihe bari bategereje kwinjira mu marushanwa dore ko habura iminota mike cyane bakaba baratangiye Yesu ashimwe amazina yawe ninde Itwa Mashimwe Placide Placide amarushanwa mu mutangiro majonjora kugeza bugingo ngubu wabibonye gute Nabibonye neza Wabibonye neza none se urebye abantu mwarushanwa gana muri uwo murushanwa hari kizere cyo gushobora kuza gutsinda gihari Yego Urumva uruse nko muri bangahe ba mbere Ubu ba mbere Ubwura bwa kangahe nyine Ndabandaza muri batatu ba mbere Batatu ba mbere Wahatanye urumva wasenze kabisa birimo Yego Imana ibigufashemo mu izina rya Yesu Amen Sawa Yesu ashimwe Kriste Ahimbazwe Umeze neza Yego Witeguye gute aya marushanwa Niteguye neza None se ushingiye ku bantu wabonye ko mwagiye mu rushanwa mwitangiriro kugeza ubu ngubu urumva ushobora kuza ngo urushobora kuba nko kangahe Uwa mbere Nirihe bangu uribuze gukoresha cyangwa nago warivuga kugira ngo abantu batarimenya Ntago narivuga Ubu se umaze imisi byibuze nimo witoza usoma cyane ubroka Yego Okay ndaza kureba rero uze kwigaragaza mu izina rya Yesu Amen Amen Yesu shimwe cyane Ahimbazwe Amazina ninde Manzi Tekiyelo Arko Rizina Tekiyelo ryavuye hehe Nimunyiga papa yanyise Ni papa wari kwise None se uraza kuba uri mukora iki uraza kuba uririmba uraza kuba uri mubyina bimeze bite Gucuranga no kuririmba Gucuranga no kuririmba None se ubundi ibintu byo gucuranga bimaze mu gihe kingana iki Amezi atatu utangiye gucuranga ucuranga iki Ingoma ibintu byo kuririmba byo bimaze mu gihe kingana iki Itanu Imyaka itanu amezi Imyaka itanu None se uririmba muri korari uri drija urinde Ni ibisanzwe nyine tu None se ntago uririmba muri korari runaka Naririmba Muyihe korari Beura Ubwo usengera muri hetorero Mugatenga hese muri eperi muri agrikani Ariya mugatenga kuri ADEPERI Kuri ADEPERI Urizeye se kuza gutsinda uyu munsi Yego Iyi final uyizeye ute Neza Ndabona wanariye banze umeze neza wan Urakoze cyane rero tukwifurije amahirwe masa Urakoze namwe Sawa Ya turakomeje no kugenda twakira abana bakomeje kuba muri rushanwa ibintu birakomeye hano kuri Shiro TV tujye kuba twerekereza ku cyicaro turubuze kuba tujye gukorera finale haha ntabwo byoroshye mwene data ntacyo nkubwire ngo abana bagiye kuba bakora imirimo n'ibitangaza hariya kubera imbaraga zimara ziri mu buzima bwabo dukomeje kugenda twakira n'abandi rero reka mukomeze mwihera amaso mwumve imyiteguro yabo uko imeze Yesu ashimwe Amazina ninde Neza Brenda Dorin. Umunsi batangazaga ko utsinze wemere kuzamuka mu cyiciro cya kabiri cyangwa ariyo finale wabyumvishe ute? Mvishije nishimye. Ya ugeze mu rugo mami yabivuzeho iki? Yaraserebuye cyane. Yaraserebuye. Guserebura no gusirimba nuko byina nuko gira gute? Sha. Ndetse sinzi ko yabivuga yarishimye cyane. Wowe se wumvishe umeze ute? Nanjye nuko mvishe nishimye. Mu gihe tugitegereje abandi ndashaka gushimira Peter's Bakery ndashaka gushimira Pastor Olivier ndashaka gushimira Shani Shop n'abandi ndabaza kubavuga imbere aho maze gushimira abaterankunga bacu Matunda Express I'm a Global Mission Rero murakoze cyane reka twakire Dr. Pastor Gakwaya adusengere tutarakomeza twongeye kugushima kubwo uyu mwanya waturinze wabanye natwe kuva mu gitondo kugeza amasaha kandi tuje ibyo tujemo ni ibijyanye n'umurimo wawe turagusaba rero kugira umwuka wawe wera abane natwe azatuyobore atwungura ubwenge kandi ibyo dukora byose bibe ibishimwa nawe biguhesha icyubahiro turagusaba mwami kugira ngo aba bana bagiye kugaragaza impano zabo turagusaba kugira ngo uzibakurize kugira ngo mu minsi
iri imbere bazaba ari bo bagenda baguhamya bahamya ko wabagiriye neza kandi bigisha ijambo ryawe bana natwe kandi buri wese waje hano umuha umugisha wawe abitwibwe n'abatashoboye kuza kandi nabo Imana bari bafite umugambi nabo wagirire neza aba bana twongeye kubakwereka kandi ndakwereka buri muntu uwo ari we wese uri hano baba abajaji baba ababyeyi baba abavandimwe n'abandi bose bari aha ngaha baje gukurikirana ibi birori turagira ngo buri wese igitambo icyo ari cyo cyose te kuza kugira utaha nk'uko yaje ahubwo ibyo twumvira hano byose bigira icyo bitumarira mu bugingo bwacu icyubahiro gikomeze kuba icyawe mu iteka ryose tubisenze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen amen namukomera amashyi mwakoze cyane reka tugiye kwakira noneho abana bagiye kuba muri aya marushanwa ya Stars for Jesus Sun Detection 2020 reka protokole dufashe ibayobore binjire mubakomeza amashyi ariko mwabona ukuntu bakeye cyane yeah talent detection abana bafite impano zihambaye mubakomeza amashyi kugira ngo bashyikire neza Any group ya mbere katwakiye group ya kabiri ndabambabwira amazina yabo kugira ngo bamenye ariko reka tubakire n'abandi protocol mwadufasha mwakaza neza kandi mwasa neza mumakomera amashyi kugeza bagezeyo bageze umwanya yabo myiza Murakoze cyane yangwa n'abandi protocol hari ubundi dusize inyuma protocol n'abandi dusize inyuma okay reka dukomeze na gahunda yacu reka komere amazina y'abana bagiye kurushanwa uyu mugoroba kugira ngo tubamenye yes mu baririmbyi uyu munsi dufitemo manzi tequilo manzi tequilo tequilo dufitemo wase esta dufite one family one vision ineza dorin wa gatanu dufitemo mugisha cedric abagiye kuvuza ibyuma uyu munsi dufitemo manzi tekira longera gute numa ian shukur jackson wa gatanu dufitemo mahoro kevin ajye kutubwiriza ijambo uyu munsi dufitemo Benjamin nirindi nza kumenya nyuma ngaho Benjamin magazehe Manishimwe Placide amazina yo muri vizier yabakomeye kuno ariko dufite mu wa gatatu yitwa Higwa Benin Dufitemo irakiza Dokas Nashema Shalom Nabifuriza amahirwe masa Shiro TV yateguye igikorwa cyiza tubabashime cyane tugiye rero gutangira ariko tutaratangira reka mbanze
kugira ngo igikorwa kigende neza kandi abana nibaze nibaze kwibagirwa ibyo agomba gukora. Reka duhamagare Reverend Auguste atubwire ibyo bagiye gukurikiza babaha amajwi. Tumwakiriye amashyi menshi cyane. Murakoze ku cyiciro cy'abavugabutumwa. Turareba uko yateguye ijambo, imitegurire y'ijambo. Ibyo ubwabyo biraba bifite amanota ane. Bwa kabiri turareba uko yinjiye mu iterambere cyangwa muri development y'ijambo. Ijambo yateguye ararisobanura ate? Turareba uko ari bumanuka ingingo zaryo, turebe uko abasha kutwemeza ibijyanye naryo. Icyo gice nacyo gifite amanota atatu. Ya turareba kandi imyitwarire, ahagaze ate imbere y'abantu, arabareba ate, ni ibihe bimenyetso cyangwa ni izihe geste zijyanye n'ijambo yateguye ku buryo imyitwarire imufasha nanone kutwemeza. Icyo gice nacyo gifite amanota abiri. Ikindi turareba imyambarire, umuvugabutumwa agomba kuba yambaye yikwije ari smart, nacyo turakirebaho kiraba gifite inota rimwe. Bene data bakundwa bavuga ubutumwa babana, amahirwe menshi, murakoze. Bakoze cyane abana. Mwabyumvishije? Mwumvije mugiye kuvana amajwi yanyu, amanota yanyu? Aha, rero hari n'umwe ntari navuze w'umuririmbyi witwa Ntiharizwa Kalnera. Ubwo rero tugiye gutangira, reka tubanze duhamagare abavugabutumwa, then tuzaza kuzana abaririmba nyuma yaho. Reka mpamagare umuririmbyi wa mbere, umuvugabutumwa wa mbere, Benjamin Magazehe. Amina, haleluya. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Munyemerere dusuhuze. Katuganire ku ijambo ry'Imana riri mu gutegeka kwa kabiri. Mu gutegeka kwa kabiri igice cya cyenda, umurongo wa gatatu, tuganire n'irindi jambo riri mu gutegeka kwa kabiri. Igice cya 28, umurongo wa 7. Kaduhere mu gutegeka kwa kabiri igice cya 9, umurongo wa 3. Haranditse ngo muri iki gihe menya yuko Uwiteka Imana yawe ubwayo izambuka ikugiye imbere ari umuriro ukongora ikabirimbura ikabatsindira imbere yawe. Nawe uzabirukane vuba uko Uwiteka Imana yawe yagutegetse. Igice cya 28, umurongo wa 7 haravuga ngo Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe. Bazaca mu nzira imwe bagusanganiye baguhunge baciye mu nzira ndwi. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Shaka tuganire kuri iri jambo, ubwire ibyo nshima bigufashe, nawe ubyongere ku byo washimaga. Iri jambo rero riravuga ngo none aha ngaha navuga igihe cya none, ni none aha ngiye nkunda gushyira mu gihe turimo. Rirakubwira ngo menya yuko Uwiteka uri hehe imbere yawe. Amina, haleluya. Ameze nk'umuriro ugira gute ukongora. Amina, haleluya. Ntabwo rero navuga ngo umuriro uzi imbere yawe, nta byo gukongora bihari. Ubundi iri jambo ryakirwaga Abisiraheli mu gihe byagaragaragara yuko imbere hari Abanaki, ndetse Abanaki bakavuga ngo ninde watinyuka akaduhagarara imbere. Ariko ndagira ngo nkubwire uri hano muri iri teraniro rata, nubwo hari ibyo ubona bikanganye, nubwo ubona hari ibyo utavuga, nubwo imbere yawe ntazi ngo umunaki uhari ninde, nubwo ntazi ngo ibigukanze uyu munsi ni ngiki. Uwiteka, amina, haleluya. Uwiteka uri imbere yawe ari kukubwira ngo ame
Hallelujah. Na banzi niba ibi bintu turi kubyumva kimwe. Buriya iyo umugabo akuri imbere rata hari ikintu kijya kibigaragaza akuri imbere. Urupfu rujya ruza rwahagera rugasaba kuri imbere ntabwo ajya apfa. Rugahindukira rukavuga ati rero ubwo uyu mugabo atagipfa n'uyu mwana ntabwo ajya apfa. Amen. Hallelujah. Ndagira ngo nkubwire ngo iyo uyu mugabo akuri imbere rata ubukene bujya buza bwagera bwakwitegereza ukuri imbere bugasanga isi n'ibiyuzuye n'ibyo nabwo ukagira gute. Amen. Hallelujah. Ntabwo amen. Hallelujah. Komereza ku ijambo riri mu gutegeka kwa kabiri igice cya 28 umurongo wa karindwi kiravuga ngo azatuma abanzi bawe baguteye baciye mu nzira zingahe imwe. Sinzi na muri kubyumva. Ntabwo nzi ngo abanzi bawe ni bande. Inzara igiza yihuse ubukene bikazira hehe mu nzira imwe. Amina. Haleluya. Navuga amagambo y'abantu nagahita azagera gute mu nzira imwe. Ariko iri jambo rirakubwiye ngo rata uri hano nona nubwo inama zakorewe hamwe zitazira mu nzira imwe ibibazo bikazira hehe. Amina. Haleluya. Abaguhiga bagaca muri zinge mu nzira imwe ukikuvuga ngo nibarangiza barihe bari hamwe. Amina. Haleluya. Ugashinga business nyatsina ikaza. Amina. Haleluya. Umuntu nagashyira make. Amina. Haleluya. Ngijya kubitata mu nzira zingaherata. Amina. Haleluya. Amina. Haleluya. Ntabwo nzi n'ibi bintu turi kubyumva kimwe. Ngijya kubitatanyiriza hehe mu nzira abarozi bumva numva bajya kuza bagaterana abapfumu bakohereza amahembe inyatsi n'ibindi bikazira icyarimwe bikaza bigahita bikwituraho. Ijambo riravuze ngo ijye kubitatanyiriza hehe mu nzira zingahe zirindwi. Oya, uko inyatsi yaje ni igenda ukwayo. Uko ubwo bukene bwaje ni bugenda ukwayo. Uko iryo deni rigufashe ijambo nirigire gute nirujye. Amina. Haleluya. Oya, uko kuri imbere ntabwo ari nk'abandi kandi bajya bishyigikiriza amapeti bafite mu isi cyangwa icyubahiro. Ariko twebwe turi imbere arenze iki? Arenze ibyo byose. Bivuze ngo dufite iki? Dufite ingingo. Amina. Haleluya. Reka dusenge Imana ku bw'iri jambo. Uri mwiza Data, turagushimye turaguhimbaza. Dushimye neza n'urukundo rwawe byabaye kuri twebwe. Data, watubaye imbere Mwami Imana igihe gishize turakubona. Ndetse unakitubwira kutuba imbere icyubahiro ni kibi cyawe. Biragaragara yuko Mwami Imana twagiye duca muri byinshi byorezo byaje ariko utuba imbere. Biragaragara yuko Mwami Imana ibyaduhize byari byinshi utuba imbere. Urupfu si uko Mwami Imana twebwe rutadutwara ahubwo watubaye imbere. Si uko ubukene butatwica ahubwo watubaye imbere. Si uko tutakabaye imbuga Mwami Imana ahubwo ineza yawe watubaye imbere. Mwami Imana nziza tugushimiye ukuntu wabaye imbere yacu icyubahiro ni kibi cyawe. Mwami Imana nubishimirwe kandi nushimwe yuko n'ibyaduhagurukiye bikazira mu nzira mujya kubitatanyiriza mu nzira zirindwi urakoze. Twemerere rero Mwami Imana uyu munsi icyo wagambiriye kuri twebwe ndetse n'icyo ushima n'icyo ushaka kuri buri umwe umwe uri hano ari cyo kiba none n'iteka ryose urakoze. Amen. Stars for Jesus, star in detection. Niyo ngiyo. Ha? The comments? The comments? Yes, ashimwe cyane. Nakoze cyane. Reka duhamagare uwa kabiri. Bavuga butumwa harimo Manishimwe Placide. Mwanya ni wawe. Uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo riri muri Daniyeli igice cya 6 guhera ku murongo wa 22 kugeza ku murongo wa 25. Tujye tuganira no muri Yesa no muri Zaburi
Nakoze cyane uwo ngo yari Placide tujye kwakira Hirwa Beni amashimenshi mukomeza amashimenshi mu mujyi wa Kigali nsengera muri ADEPR Nyarugenge niga muri groupe scolaire apakope mfite imyaka 7 papa yitwa Singira Nkabo Boniface mama akitwa Mbarushimana Jean d'Arc mbere yuko tumva ijambo nabateguriye ko tubanze dusenge Imana turagushimiye ko waturinze tugushimiye ineza yawe tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye ko uturinda amanywa nijoro tugiye kumva ijambo ryawe uturinde turengere kuko uri Imana nziza mu izina rya Yesu Kristo amen. Turasoma muri Zaburi 150 umurongo wa kabiri aravuga ngo mwishimire iby'imbaraga yakoze mwishimire nk'uko bikwiye gukomera kwayo kwinshi kadusubiremo mwishimire iby'imbaraga yakoze mwishimire nk'uko bikwiye gukomera kwayo kwinshi. Iyi Zaburi ni ya Dawidi ashimira Imana ko yatsinze Goliyati n'intare ariko natwe abana
yakoze kuba twageze muri hotel n'imbaraga kuba twagiye ku mama dukoze dukora impanuka n'imbaraga kuba twagenda ku mama tatuga ntitugire impanuka n'imbaraga kuba ababyeyi ababyeyi mufite abana n'imbaraga kuba abakobwa mwarahindutse abamama n'imbaraga kuba abasore mwarahindutse abapapa n'imbaraga Imana yadukoreye ibintu byinshi by'imbaraga Imana tuyizamurira amaboko tuyishimire iby'imbaraga yakoze kuba turi hano nta muntu urwaye nta muntu udafite agakiza n'iby'imbaraga ariko kuba dufite agakiza gaturuka ku Mana n'iby'imbaraga Imana yadukoreye Imana ni nziza yaraturinze iraturengera ibintu by'imbaraga ni byinshi Imana yadukoreye ariko twebwe tuyishimire iby'imbaraga yakoze kuba abakameramani bari hano batarwaye n'iby'imbaraga kuba abantu bose batarwaye n'iby'imbaraga dushimire Imana iby'imbaraga yadukoreye kuko ari Imana nziza itwitaho mbere yuko dusoza ko tubanza dusenga Imana tukamaza kuyishimira iby'imbaraga Mana turagushimiye ko waturinze tugushimiye imbaraga zawe tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye ko uturinze amanywa n'ijoro tumaze kumva ijambo ryawe uturinze uturengere kuko uri Imana nziza itwitaho mu izina rya Yesu Kristo Amen for Jesus Talent Detection 2020. Twashimira Shiro TV ntabwo twari kubatumenya impano nk'izi ngizi. Amen. Kuba turi hano? Amen. Reka mpamagare ubundi nawe numve kuntu atubwira. Reka twakire irakiza Dokas. Hagaraza. Reka twakire rero Shema Shalom. Shema Shalom. Shema Shalom. Alleluya. Yesu ashimwe bene data. Amazina yanjye nitwa Shema Shalom Promedi. Nkaba niga mu wa gatandatu w'amashuri abanza. Nkaba mfite imyaka 12. Nkaba ndi umuvugabutumwa. Nkaba ndi hano kugira tuganire ijambo ry'Imana riherereye mu ngoma za kabiri mu gice cya 32 murongo wa 7. Mbere yuko turisoma reka tubanze twiragize Imana. Imana ishobora byose, turagushimye kubw'aka kanya, turagushimye kubw'aka kanya uduhaye Mana keza, turakwinginze Mana wohereze Mwuka Wera adusobanurire ijambo, aduhe gusobanukirwa kandi rihindure imitima ya benshi, kandi rihindure benshi tuyisenga twizeye mu izina rye ryera. Amen. Haleluya. Nk'uko nari mbivuze ni ijambo riherereye mu ngoma za kabiri mu gice cya 32 umurongo wa 7. Umutwe w'amagambo ukabuvuga Senakeribu umwami wa Ashuri atera i Buyuda. Haleluya. Kadusome mu izina rya Yesu. Nimukomere mushikame, nimutinye kandi nimukurwe umutima n'umwami wa Ashuri cyangwa ingabo ze zose ziri kumwe nawe, kuko iyo turi kumwe ikomeye iruta abari kumwe nawe. Haleluya. Haleluya. Iri ni ijambo rivuga ku mwami wa Ashuri. Uyu mwami wa Ashuri yari umwami w'umwemezi cyane, yangaga abantu cyane, yakundaga gutoteza abantu cyane. Igihe kimwe kiza kugera aza gutera ubwoko bw'i Buyuda, aza gutera Abayuda, ariko abatera ubwoba baratinya cyane. Ariko kubw'Imana biringiye, bibutse ko hari Imana ibarengeye, barasenga rya Yesu. Imana nayo siyabima amatwi kuko ari Imana y'inyembaraga. Haleluya. Kuko ari Imana yumva, yabahaye amatwi
kandi bo kuboko kwayo. Haleluya, haleluya, haleluya. Na umurikiye kuri uyu mugoroba wese, ndagira ngo umenyeshe ko Umwami Imana aje kugutabara, aje kugukiza umwami wa Ashuri, aje kugukiza ibyago byose. Birashoboka ko waba ufite ibyago byose, birashoboka ko waba ufite ibibazo bikugose, birashoboka ko waba ufite byinshi bikugose kandi bitaguhaye amahoro, ariko umwami Imana aje kugutabara. Haleluya. Gira mugenzi wawe wegereye, ukwegereye uti Imana ibibazo byose ufite ibirusha amaboko. Haleluya. Kandi birusha imbaraga. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ashimwe bene Data. Iri jambo ni ijambo ryiza cyane, ni ijambo muzaniye ryihumure kugira ngo wumve ko Imana ije kugutabara. Aka kanya ni akanya kawe. Imana ije kugukiza abami ba Ashuri, ije kugukiza ibyago byose ufite, ije kugukiza ibibazo byose ufite. Ijambo ry'Imana. Haleluya. Mbere yuko turangiza, aka tubanze dusenga Imana kugira ngo iri jambo riduhindure kandi tubashe kurisobanukirwa. Mwami Imana ishobora byose, Mana ikomeye, Mana ihambaye, turagushimye mu izina rya Yesu. Turagushimye kubwira ijambo, turagushimye kubw'aka kanya, turagushimye kubwira ijambo wampaye. Ndakwinginze Mana, nkweretse ubwoko bwawe, Mana ubuhe gusobanukirwa iri jambo, kandi basobanukirwa icyo bashakaho, basobanukirwa ko uje kubatabara. Tubisabe twizeye mu izina rya ryera. Amen. Haleluya. Stars for Jesus, Star in Detection 2020. Urabona abana bafite impano zihambaye cyane kandi zikomeye. Reka rero tujye muri kategori yindi, kategori yo kuririmba. Ndakeka noneho biteguye neza. Reka dutangire na Manzi Tekielo. Baby,
murakoze amashi nagahagije mwakongera mukamukomera amashi menshi cyane oyayi oni tekielo turakomeje na gahunda yacu reka mpamagare Esther Uwase arahari twari twabivuze natwe dufite iminota itatu ariko nine ntacyo kugira ngo mube mutujeho neza haba harimo umwanya wo kuba mumeze neza hanyuma kuhaje ni esa karibu Thank you.
Aha. Stars for Jesus, Talent Detection 2020 irakomeje. Imana murazibona. Narakomeza ndashaka gushimira Shiloh TV yateguye iki gikorwa cyiza cyane. Izi mpano zirimo kugaragarira. Ndashaka gushimira kandi n'abaterankunga bacu harimo Sheba Hotel, hakabamo na Neste Design, hakabamo Madame Nunu, Mr. Gideon, Baho Global Ministry, Tent Maker, Shongez Kona, Dr. Ivan, Peters Baker, Pastor Olivier, hakabamo n'abandi Shani Shop, Tony Shop, Matunda Express, Manifa, hakabamo na Asukot, Amazon.com, Big Tower Records, hakabamo Nadine Inyange, Jibu Water, Moon Galaxy, mwabakome amashi menshi cyane. Amashi menshi cyane. Reka twakire rero umuririmbyi wacu, iyi ni group yitwa One Family, One Vision, amashi menshi cyane. Yeah!
twakire reka twakire umwanzu kwikiye witwa witwa reka twakire Ineza Dorin. Cyane ndashaka kubamenyesha kandi ntarahamagara ukurikiye reka bamenyeshe ko turi hamwe n'abakozi b'Imana harimo Apostle Hakim mukomeye amashyi menshi cyane turi hamwe na Moria Entertainment ihagarariwe na Eric amashyi menshi cyane turi hamwe n'umuririmbyi ukomeye cyane witwa Pasia Bizimana hamwe na Evera Fred Kalisa Evangelist Kalisa Fred reka duhamagare Mugisha Cedric gato mora twihanganira gato kugira ngo dusabe Ineza Brenda Dorin kubise hari amahirwe dushaka kumuha hari igihe umuntu aba afite navuga amarangamutima cyangwa aya emotion bitewe n'ibyo wenda yari atubwiye ndashaka kumuha andi mahirwe akaturi imbere indi ndirimbo yindi ashobora kuba yakunda iminota ibiri irahagije thank you.
Murakoze cyane. Reka twakire Mugisha Cedric. Cedric ntago ari mu marushanwa ako yaje nyuma turavuga reka banyuma Shiro TV imuha amahirwe yo kugira ngo agaragaze impano ye. Hello, Paz. Good evening. Abatari sobanukiwe abantu mwese muri hano. Nitwa Cedric Mugisha nkaba ndirimba indirimbo ya gospel ariko nkaba nshaka kuyibagezaho kandi tugashimira Uwiteka wadufashije kugira ngo tugere hano. Nza kubitsa ibanga ryanjye wowe mwami, wowe ni wanyumvira ubusa. Nza kubwira byose ntacyo nsize inyuma, wowe ni wampamo na rimwe. Nza kubitsa ibanga ryanjye wowe mwami, wowe ni wanyumvira ubusa. Nza kubwira byose ntacyo nsize inyuma, wowe ni wampamo na rimwe. Nujura mbirwa kunyumva amatwi yawe yiteguye. Nza kubitsa ibanga ryanjye wowe mwami, niwe nyumvira ubusa. Ndakubwira byose ntacyo nsize inyuma, wowe niwe mpamo na rimwe. Ndakubitsa ibanga ryanjye wowe mwami, wowe niwe nyumvira ubusa. Ndakubwira byose ntacyo nsize inyuma, wowe niwe mpamo na rimwe. Nujura mbirwa kunyumva amatwi yawe ahora yiteguye. Nza kubitsa ibanga ryanjye wowe mwami, wowe niwe nyumvira ubusa. Nza kubwira byose ntacyo nsize inyuma, wowe niwe mpamo na rimwe. Amashi menshi cyane kuri Cedric. Reka duhamagare Kamera wawa udahari. Kamera? Sinshaka gukora
Mu byahishuwe ibice bitatu ku murongo wa munani handitse ngo zimirimo yawe dore nshyize imbere yawe urugi rukinguye kandi nawe ubasha kurukinga kuko ufite imbaraga nke nyamara ukitondera ijambo ryanjye nihakana izina ryanjye amen. Ahangaha ijambo nashatse kubabwiraho ndavuga ngo imirimo yawe nizakwinjiza mu ijuru amen. Imirimo ukorera hano mu isi nizakunyuza ku rurembo kuko nudakora imirimo ntabwo uzabasha kwerekana iyo mirimo kandi ikindi ndagira ngo nkubwire ngo imirimo yawe nigaragaza gukomera kw'Imana kuko nudakora imirimo ngo igaragare ko uri muri wowe wakomeye ntabwo uzabasha kwinjira mu rurembo kuko aravuga ngo nkubwire abantu ibyushira ibyurutse umutima rero nudakora imirimo ngo ufashe abantu bigaragare yuko nubwo ubivuga ubifite no ku mutima ndetse ubifite no mu bikotwa ntabwo ibyo ntago magambo gusa yazakwinjiza ukeneye imirimo. Umurimo wa mbere harimo gufasha, uwundi harimo no kuvuga ijambo ry'Imana, uwundi harimo no kubwiriza ubutumwa bwiza ahantu aho ariho hose. Hari ukubwiriza ubutumwa uririmba, hari ukubwiriza ubutumwa ukora n'ibikorwa, ariko by'umwihariko imirimo ikagaragara. Amen. Ikintu nabasaba ni uko twese hamwe twafatanya tugakora imirimo dufasha abandi dukora imirimo igaragaza yuko dufite urukundo muri twe kadusoze dusenga. Mana yera, mana ikiranuka, mana ivuga bikaba, ushimiye kubwira ijambo, ushimiye yuko udushoboje kuryumva, nurekere ijye mu mitima yacu nice mu gutwi kumwe ngo ringuke mu kundi mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Tumukomere amashyi arimo gusubira mu mwanya we. Amashyi menshi cyane. Reka noneho tujye muri kategori y'abavuza ibyuma. Tugiye guhamagara uwa mbere. Mwiteguye? Ok. Reka duhamagare Manzi Tekiyodo.